bitandatu ukwezi kwa Eric Teke bakora iki bahinduke ba Bill Gates biga computer quand même encore présent Philippe Yeskonde forever us to be original aho buri to be original ntabwo buri to be fabricano nepa urumva GT Business Group ibihumbi bitandatu ukwezi bibiri icyumweru to be original. We are a family. Ikindi turi umuryango. We have a teenage daughter. Dufite umwana rwose umaze gukuraho umukobwa, teenage daughter. What type of woman are you? Asi uri mugore nyabaki? For what is worth? Ati kubije biciro? I didn't know he was married. Mu byukuri nakubeshye ntabwo narinzi umugabo wari mariye. Narinzi ari umusore tumenyana. At first. Bwa mbere rwose gakubitwa narinzi ari umusore. Oh. So did you screw him? None waramwangije muri bake karakubiswe. Before or after you found out he was married? None se mwakomeje kubikora nyuma yaho umenye ko ari mariye cyangwa warahagaritse. Mwararyamanye bwa mbere ntabwo waruzi ko ari mariye. Ese aho wabimenyeye wakoze iki? Mwarakomeje cyangwa? It doesn't even matter. Wani si by'ingenzi ntabwo ari by'ingenzi. Either way it goes, you still screwed my husband. Uko byabemaze kose n'ubundi wanyangirije umugabo. I'm sorry. Mbabarire. I'm really sorry. Kandi mu byukuri pe umbabarire sinkubeshye. And I hate to tell you this, but Mbare kubwira ibi ngibi. Whatever you guys had was broken. Icyo nakubwira cyo mugore umubano mwiza rufite n'umugabo wawe haje magatotsi. Way before I got into the picture. Mbere yuko nje mu ifoto yanyu mwari mufite ifoto ya babiri ariko naje mu wa gatatu. So I don't need you coming into my house Rero dushaka kuza mu rugo rwanjye blaming me for what was already over. Uza kunshinja ibintu n'ubundi byarangiye. Over? Byarangiye. Are you kidding me? Asa urakina cyangwa? 18 years. Imyaka 18. We've been married for 18 years. We've been Cyane umugabo wanjye tumaze imyaka 18 turi mariye. through hell and back. Turi mu bibazo hasi dukena tukongera. You coming in here telling me when it's over? None uri murazi mbwira ngo byararangiye. If it was over, Niba byari byararangiye rero. we would have gotten a divorce by now. Twakabaye twarakoze divorce nyine n'umugabo wanjye. He loves you for sure. Mu byukuri umugabo waragukunda. You just weren't giving him what he needed. Usibye ko wa mugore impamvu ngo yaguciye inyuma ntabwo wamuhaga ibyo yarakeneye. And you, Hanyuma wowe you know what he needs? usibye akeneye kurushanya tubanye imyaka 18. You're just some homewrecker. Usa nka urakaje karaho kinjira mu ngo z'abantu. Muri abagore bize ntibazi gutongana uruva nukuvugana muri discipline paka naho bwawe ukavuga ati umugabo wanye ko yaciye inyuma n'iki yabuze mu rugo. To you, all he needs is sex. Atiwe ko baraje kureba icyo yarakeneye yari sex kwaro kuryamana gusa. But sex isn't everything. Usibye ko sex ntabwo ari buri kimwe kuryamana n'umugabo wanye ntabwo byari buri kimwe kuri we. You're right. Ibyo vuga ni ukuri. I don't know. Sinzi ibindi wenda yarakeneye wowe uzi ariko icyo yarakeneye nicyo namufashije. All I know is what he told me. Ariko ibyo nari ibyonzi nibyo umugabo yambwiye yari yarabuze. What he told you? Wait. Ibyo yakubwiye? You guys talked about this? Bivuze ngo mwangize ikiganiro n'umugabo wanjye mwabana no kunganiraho. We talked a lot. Ahubwo kangubwiza twavuze byinshi pe sinkubeshye. Yarambwiye ararondogora. She laughed at my jokes. Namuteraga blague nkabona arazinezerewe agaseka. Mu gihe we nzana blague kwandeba nk'igiteleviziyo cyapfuye. Even the ones you call were corny. Ati niyo kenshi wamagaraga ntabwo cyane guhamagaraga. She kissed me. Bwa mbere yaransomye. She kissed me like she wanted to, not like she had to. Ati uyu mugabo bwa mbere ansoma yansomye nk'umuntu wabishakaga koko ntabwo ari uko byagombaga kuba. Hari ukuntu umuntu agusoma abyishimiye hakaba n'ugusoma ameze nk'uwuzuza inshingano. Rero umugore wanjye we mu rugo wansoma umeze nk'uwuzuza inshingano na undi we yansomaga anyishimiye. Umugore namutega yombi. She listened to me. Aturiya mukobwa nubwo yari yabara ryanjye yaranyumvaga. She heard me. Naramubwiraga kumva koko. She touched me like she wanted to. Yanankoraga koko ubona ko afite santima abishaka. Umugore nawe arahaguruka. You know what, Kate? Urazi sheri. She gave me everything you did. Yamaye byose utigeze umpa. Uriya umugore w'umuhanga iyo umugabo yamuciye inyuma yicara agatega amatwi
akareba we yakojeje wenda akarabikosora umugabo azongera gusohoka mu rugo ati yampaye ibyo byose wanyimye wahaye umwanya wawe akazi unyima umwanya nkagukenera mu cyumba nkakubura like a fool. Rero hanyuma nanjye nabereye 6 ukwezi ndetse na 2 ku cyumweru ugakomeza